gahuru tudampaye ibisa baratubwiye ngo tunidusa ararwana Maja kaduse sibyo byiza ro noro nagize n'amahiri ko oya umva ngo amahiri ko ndwara amaso niwe wambaraga lineti wenyine nanjye none yagize amahiri ugira amahiri ko ndwara amaso na urazambara Oya nejo nagiye ku ishuri ry'abana tugiye gufata abana bo biga baza bisetsa disi bazi ngo ndiwe bamenye bageze ku rugi bose we twahuriye muri koridoro ntumubeshye yashatse kukugira uko yigenza mbese duhuye mbese ngo mbizure namubwiye ngumva stop Iyo byemera se bitwaye iki sisi akoro kugeza uyu munsi sindamenya kugakuru ninde upfa yewe urisubiye yego urambisubira yemera kubera kubaha imana kubaha ababyeyi banje nawe ngo murema gatima bayigeze kututandukanya imyaka ibiri jyewe nawe yego ariko nukuri nako nabayeho yo kandi twari tukira abana utabyigirisha niyo ya depression bavuga uyu munsi utabyigirisha munatazi depression ngo ni ibiki ya ariko narabirwaye mpaka tubonanye Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV show mbifurije ikaze mbifurije ibihe byiza cyane aho muherereye hose ingendi mu bihe byiza cyane mfite umugisha mwinshi cyane uyu munsi wo kwakira abantu nishimiye cyane nakira abantu babeza cyane bimpanga mpucuri ukuntu bashya bitonda nyagasani mbahaye ikaze kuri Host TV show urakoze cyane hose Mumeze mute tumeze murasa neza cyane urakoze nawe uri keza cyane urakoze bampucuri imana izikurema nari wanze muntera ibitomo uri twakureberaga kuri televiziyo none turakubonye gutya imana yari yarabitumije tukagira ngo na matara ya studio kumbe ni kumeze Nabonye nta gishye. Turahuye. Uri keza, urukana keza, mpucuri. Ndimisa yanjye guterwa imitomo. Imana igo umugisha. Mukomeze. Oya uri keza. Urakunzwe. Imana iragukunze imigisha myinshi utwana ageze na hano nicyo cyari gisigaye sibyo kandi gera uga ko nkunda impaka ubu akadoma imana yagateye amena urahantu heza studio nziza imana ikomeze kwagure ugere kure ku nzozi zawe amena amena ndabyakiriye cyane nubwo mbere ntangiye abantu bari kuntera imitoma ndumva bicimishije nanjye rero mfite umugisha mwinshi cyane wo kubakira nk'impanga buriya ntabwo ari kenshi dukunda kubona impanga noneho z'abantu bakuru tujya kumenya nyine ubuzima bw'impanga Bosheshe akanguhe. Bajya ajya. Ntabwo amusheshe akanguhe. Buriya se? Ntubivuze se ngo ni ubwa mbere ubonye impanga zitari abana. Zitari nka ba Joe Twins. Zitari nk'ingana ngo iyo. Oya bari yabona abana. Murabyaye buriya? Nta muntu rero wabimenya. Umuntu ariko wareba gutya ntabwo ushobora kubimenya. Nabi Kigali. Uko abantu bari mu cyaro roza bafite ayandi mazina bafite inkoni bitwa nka gute bafite abuzukuru mwe mufite abuzukuru oya ratana twebwe ku buryo tugeze ngo ubusaza by'abatate sibyo ariko ugiye umuzukuru namubona nuko hataragera twababona ro nibyo ubyaye kare babyaye nkuko twabyaye kare mwe mwabyaye hakiri kare nari kuba mfite umwuzukuru umwe w'imyaka itanu none bwo misengera amatsiko ngira ngo hari n'abantu mise nirukanga ibaze ko nange kubabaza ngo ubwo mwabyaye mufite imyaka ingahe
Oya narugari banga cyane akukunda mabanga eh akunda mabanga ntabwo ari 30 kombie ni 20 kombie hagati ya 20 na 25 na 23 na 23 wow egiye byaye kare urera kare ukabona ugifite imbaraga wow abana mugakurana mbese bikagenda noneho noneho wabanza nk'abakobwa tuvuge mugakurira rimwe njye umukobwa wanjye kubera kubaza abantu ntibabyumve ngo ndi mama we ubwo twagiye inama turavuga tujye twikiriza ibyo batwise uri mukuru wawe ni sister wawe yego mukabyumvikana mujye gusobanura biraba birebire kandi ntibabyemeye yego ibaze nukuri ako amwe nikubyarakarisha kwa ari byiza ako kandi navuze rero ngo nakiri impanga ariko umuntu ashobora guhitabaza ngo none se ngakuru ninde ratoya ninde mbese impanga turi kumwe ni bande mutwibwire mu buryo burambuye bera hano nitwa gato nitwa gato nige mutoya mbese muri make amazina yande amazina nitwa Mukabarisa Alice yego gato Mukabarisa Alice gato jewe nzi ko akokano giye kugakora eh niko abigenza kugira mvuge neza nize mvuge tsaraye farseze Nukiteho. Zimwiteho. Jewe nitwa Mukakalisa Aline Gakuru ndo mubyeyi ndubatse ndo mukristo. Sibihagije se bamikubashije. Yaba kubiye wivuge mu buryo burambuye. Ahubwo urihe. Eh urasubiramo. Nitwa Mukabarisa Alice. Gato ndu mubyeyi ndubatse nkunda Yesu amen nkunda n'igihugu cyanjye nukuri opo umuntu adakunda igihugu cyo bundi abarwayi nishimiye cyane kubakira impanga ubwo njye ndibuze kuza gukoresha gato na gakuru abantu ntabwo kubatandukanya ntabwo njye bagora yego hari njye bagora ariko ubu ngubu ntabwo bimeze nka kera yego uko tugenda dukura tugenda duhinduka baratubwira nimba dusa kera bwo byari fotokopi ndashaka kwibaza mu buzima bwa kera mukiri batoye tutarashaka uroba byari umuntu umwe turasa turi umuntu umwe twambara bimwe yego twambaraga ibisa ntibabyumve ariko kubera nyine gushaka muri muntu akagenda mu buzima bwe ese wabyaye wabyibushye mbese ugasanga turatandukanye yego ariko ubu twarisobanukiwe uko twashoje nyine ibyo twakoraga ubu tuhagaze ni nk'aho dusa ariko turasa ku tuntu twinshi wenda amasura agenda ahinduka ariko hari utuntu twinshi ubona ari umuntu umwe ahubwo se mbuga ngiye buzima bw'impanga buramwe ntago mba ndi kubyumva koko imitekerezo n'ibintu byose biba ari ibintu bimwe ngiye ndi kugira ngo mutusubize ndanwe mu buzima bwanyu bwo hasi mukiri abana nyine bwari ubuzima bumeze gute kuba ari abantu b'impanga ese kuvuka nyine mugasanga wa mbuga ndi kumwe n'umuntu musa wajya gukora ikintu ukabona uri kumwe n'umuntu biba ari ubuzima bumeze gute Icya mbere iyo muri aba bebe nimubimenye mubimenya nyuma mutangiye tuvuge nka primaire sibyo aho mutangiye kugira ubwenge mufite imyaka 6 tuvuge noneho ukabona abantu barabashungera barabareba cyane abarimu ntibabamenye sibyo abaturanyi ntibabamenye tukibaza se niki kituriho sibyo aho nibwo rero utangira kugira ubwenge ubujorije bukakuvamo ugatangira kubyitaho ukabona koko murasa muragendana ukibaza impamvu mwambara ibisa bigatangira kuza ko muri impanga none ukabona abantu barabibazaho ukabona tuvuge ababyeyi barabitiranya sibyo
nk'umubyeyi umwe ntatumenye kandi n'umubyeyi wawe akanyita babarumbira ko nababayobye batukana mu kina akanyita pa akanyita gato kandi ndi gakuru kandi mwe mubizi urebye guhereye kuri season nibwo utangira urugendo rw'impanga kugeza uyo munsi ro ye baba we hoya nasubikije mu bwana umwe ntagezira makosa yundi cyayi wabimenye wagira ngo waruhari hoya barumbwi usoma mu bwongo pe uyu byagendaga iby'impanga rero ni wabirangiza birebire nakoze ikosa papa aka arabaza akabaza ninde wakoze ibi kandi atureba cyangwa se niba tubwe wagiye utasabye uruhushya agashaka gakuru urahagarara mu kimbo cya gakuru na gato uje uwitabe nka gato ugaruke uwitabe nka gakuru ariko papa byari byaramucanze kuko ndibuka ko yakoreshaga ga ntarangiza izina mu guhamagara yaba ngo ga kuko namagara gato cyangwa gakuru ntabyazi aravugaga ariko n'uwo munsi abantu nk'umudokteri wacu atwitaga byaramunaniye kubitandukanye kuko atwita a ali ro uzi ko twabyariraga rimwe noneho waba wicaye nk'aha ushobora kumujijisha ukigira mu mashuka uyo yansuye akavura utabyaye uwadusuye ntamenye wabyaye akamwitirira kandi atari we cyangwa baje kudusura mu rugo wabyaye kwa kundi baza gusura ukabajijisha tukabikora tubishaka mubishaka turabikunda cyane oya noneho ukajya mu kiringiti wabyaye uyu nguyu akakwakira kandi niwe wabyaye turabikunda kujijisha abantu kuko niyo uvuze ko tudasa turabifata Wagize umuntu ubizana akazindi byo kwangwa ariko yongera baramutasa ni gute dutandukanye abantu batubabarire bavuge ko dusa nabo bana twababyara bikabacanga twese ni mama ukereka bakuze nibwo batumenyaga umwaka uwo mufashe wese ni mama ntabwo kudutandukanya ntabwo bashobora kudutandukanya abo bantu uwashobora kumwonsa n'uwundi wese yamwonsa kugira impanga ni byiza ariko baze kugira ngo nyine ukore amakosa ukiri ubwo bise ntekereza nyine umuntu akiri nka mutoya kugira ngo ukore amakosa nyine bagiyoberwa uwariwe nigeze ariko jyewe no guhura n'umuntu uyu muntu yasagariye nariye gufungwa ro oya kuki se uvuga ko ari jye wamusagariye ro wari uvuze mu kanya ngo kugira impanga ni byiza ahubwo se uri wenyine wowe nta mpanga ugira ntayo shayi probleme mubaho gute ubwo nyamara mukwiye amasengesho kakwiratase sibyo kandi ubu bana mwabyabara nta muntu n'umwe abyaye impanga twavaga kwa muganga batubwiye ko nta mpanga utwite ugasiga urwanye oya ubwe dokter uti ngiye byera akakubwira se nijye wagushatse yari yaraturuhiyeho none se bamuzishaka iyo umuntu afite iyo wambwa n'umuntu yagize imana yo kugira impanga uba wumva nawe wifuza kuzibyara uzi impamvu twebwe turi impanga turabikunda yego ntitwibaza n'ukuntu umwe yaba ari kure cyane cyangwa adahari undahari rero dukunda impanga nimbuzi impanga ujye uzituzanira dukunda impanga cyane cyane mukwiriye guhura rero n'aba Joe Twins aba Joe iyo tubonye impanga kwa kundi ziba ziri ku muhanda umumama ateruye turahagarara mukabanza bakajya kubaramutsa bari iyo uvuze nabo ni aba vrai jumel yego ni inshuti zacu ntabwo batuzi ariko turakurikira mbese turabaho aho impanga iri hose muri aba Joe tumeze mucyo aho impanga irahari hose felicitation Joe imwe yarabyaye urumva ko tubizi nta kuntu mwamutabizi noneho n'abana bacu barabizi
iyo ba iyo iyo bajo basohoye ikiganiro baza kutukangura nta kuryama nta kuryama kubera ko nabo bazi ko dukunda impanga cyane aha abajo babimenye ko turi abajo kwa muri abajo abajo bandi baranga mwabibonye ko mubonye abandi bajo natwe turabajo nabo bafite daire bafite mama wabo abajo bafite na channel ya YouTube yitwa gato na gakuru muze kuza kujyaho no mubashyigikire abantu mukundi impanga mukundi ibiganiro by'impanga muze kuza kujyaho ndubuze no kwipininga kuri iki kiganiro tuzababwira izo nkuru zose z'utwo dukoryo twose umva tugere ubundi kutwinjiramo duke na duke utubaza dusange wanyu reka tugende mumbwire ubwo mubaze gukura nyine burimo murabajejesha none se mwajeshaga ababyeyi ntago babimenyaga na mama kwatandukanya mama we yaratumye mama ntabyo kumujijisha umu mama ni igitanga byaba mu mwijima byaburi muze gute niho agutangiye kumujeta agakubwira ati we yego ariko papa cyangwa papa buba yaraduhamagaraga kubaza wowe urinde wowe uri Urumva nuko abana ba kera batari bazi ubucakura bwo kubeshya ariko twe dufite mbese kumubeshya kemera bigafata bigafata aha mumaze gukura mugiye muri secondaire mu bivuyemo wenda amashuri birarangiye mutangira urugendo rwo gukundana ubwo gukundana byo byari bimeze gute kugira ngo abantu babashe kubatandukanya abo basore babashe kubatandukanya twebwe rero Niba ari ubuturage nimba ari iki ntabwo twigeze dukundana nkamwe biki gihe gutya gutya waba boyfriend wibiki mugiye cyacu ntagushomera ntabwo byemewe ntagushomera mugiye cyacu barazaga tukaba abafiance bikamenyekana baterura bajyana mu rugo dukora ubukwe None se muri cyo gihe cyo gufiansanya ntago nyine uwo muntu yashaka ko yakwibeshya ku muntu yego aho ngaho abafiance bacu aho nanjye niho ndi kwibaza abafiance banyu bikabavanga bakavuga ati se ngo nakunze n'ubu turacyabavanga n'ubu turacyabavanga oya ndabinginze iyo story muyimbwire neza ihera mu mize iyo story reka tuyihere mu mize kwera kwa hantu ngo twahitagirira guhamira duhere bumbizi umunsi kwanza wa fiancaye wa gakuru fiance baramubaza bene wabo baje gusaba ese watwereka uwo twaje gusaba kwakunda abageni bari gusohoka ati ntababeshye sinababeshya nawe ndamumenya aje kunyicara mwambariye Nena mwambariye. Ndamumenyashe ku ruhande rwanjye. Ndamumenyashe ku ruhande. Ndamumenya protocole nicaje. Nibwo namwe muri burebe. Uwumva urwo rwego. Aha. Inkuru ntabwo irarangira. Noneho urabaye. Ngiye kumusura. Arankubita inkongi ndafunga ndagukiza ubwo nkamusura kuko ni we wabanje nigiye mukuru ngomba gutanguriya iyo umutangare kunyisha bwa bukuru burongeye buragarutse uko naburwanire mukuru aba ari mukuru arwanirira ubukuru sindabona kandi abura kurusha nk'amasegonda iminota ibiri ariko yayigize nk'imyaka itatu nyinshiro uzi ko umwana aba yarize yambaye yonse yarabikuruye ubwo ndagiye namusuye gutyo ibintu nk'ibyo bose we twahuriye muri koridoro ntumubeshye yashatse kukugira uko yigenza mbese duhuye mbese ngo mbizure namubwiye ngumva stop iyo ubyemera se bitwaye iki sisi ntabwo ndi muki wawe iyo se ubwiye ntabwo ndi yamene ntabwo ndi yamene iyo ubyemera se bitwaye iki ayume yarasebye wasebereje umugabo yasebeye gusebereje umugabo rata bitwaye iki bizo bitwaye iki hari kera nyine kera so kudepana na rataro kera niko byo byagendaga ariko mu kinyejana cyacu ntago wanyubakiye none se ntirugumye bro niko byagenze
noneho mu muhanda ku mashuri ahantu muri quartier ahantu hose ntiwabivamo nibirebere ahantu hose bagenda buri wese bashaka kumwitira ikintu n'uyu munsi tuza hari abantu barebaga ukabusanga noneho twambaye ibisa none se wabwani buri gihe mwambaye ibintu bisa buri gihe oya oya ariko tuba dushaka ngo nibura bijyane niba atari modeli imwe bibe kuleri imwe tutambaye ibisa baratubwiye ngo ntidusa ararwana bashaka duse sibyo byiza ro noro nagize n'amahirwe oya umva ngo amahirwe ndwara amaso niwe wambaraga lineti wenyine nanjye none yagize amahirwe ugira amahirwe ndwara amaso nawe urazambara Simba nshaka ikintu kitu hungabanye. Mwese kwari kimudashaka kwari kintu cyatuma mutandukanaga. Niyo tugiye kuri eglise abashaka ngo nditwicarane aho niba yinjiye mbere abwire protocole ngo nimo mubona mu muzane twicarane none. Eh wowe ntabwo ubishaka. Waje mba numva nakwicara nyine n'ubundi turaza kubonana ariko bitari ngombwa guhutaza kubana oya erega waje nkurikiye nyuma y'iminota ibiri uri escort wanjye ngomba kumenya we escort wanjye ayicaye urumva atari byoro ehe dai tuva ukantu gakigiki usi n'ikinirata arandwanirira arandwanirira abashaka ngombeze ahubwo niwe nco agira umutekano ahubwo se umeze neza wicaye bien fata amazi ngo amazi oyo raya manyongo mbabarira ubwere akibuse abana yaje mbese n'abashaka umuntu roza byamucanze no mu kazi abantu twakoranye mbemenya babizi mbese narahungwa abanaga gatoya nabimubwira ngo ndaje bavugishe ndaje cyangwa nzaho ngaho mbabarira hari n'umugore wamwiyongoje kera mu mujyi aramuhohotera nagiyeyo mwese ugiye ubigenzura ari yaminira cyane yewe ubwiza ukuri nkamubaza impamvu yamugize ibyo nkamubwira mpumura amaso wabikemuye siyabikemuye uwo arabizi uko nteye wowe uhita wituriza ukabyihorera ntavuga bayiceceke n'ubu urabona ko atari kuvuga ariko nkakavuga kenshi gukwa kukanuwa gakuyeje ndavuga kwa Roza ego baba uwe rero akashika kunyigana ngo nishime ngo ego ko baba akabivuga nayo nkambwira ntabwo ari uko ntabwo bavuga gutya bavuga ego baba ego baba oke reka tugaruke ku biriya wari uvuze ko ducanga abatware kuri telefone amuhamagare nitabe azi ko ari kuvugana nande na mukiwe mukanya none se ntabwo rero twavuganye oya njyewe ariko iyo abishaka mwanikomeza kuko dushobora kuba tuvugana nge nawe noneho nkamupasa mugakomezanya nge nkajya mu mirimo ariko wenda Roza we ni ibisanzwe ariko nk'abo bapapa dusazanye mbabara umwe nk'abapapa musanzwe n'uyu munsi bukamukibacanga noneho nanjye bikancangamo atangiye kumbwira nka programme bafitanye ntazi nkavuga mbabara mbabara reka ngusubize ibyawe ariko n'ejo byarabaye muri salon ndi iwanyu umutware yaraje arambwira ko nabona kasi ari mamashe oya n'ejo nagiye ku ishuri ry'abana tugiye gufata abana aho biga baza bisetsa disi bazi ngo ndiwe bamenye bageze ku rugi ye baba baravuga twe twari mama ndavuga se ubundi sindi nyoko we ahita basamera atubundi ni gute munyihakana ubundi se sindi mama wanyu ngwingwa ariko ngo twumva guri mama ngo tubimenye tugeze aha nabana murabacanye cyane ndikwibaza ubugane uretse nk'icyo gice cyakubayeho muhuriye muri koridoro n'ubutware w'abandi wowe se nta byakubayeho kuryoheye ako kantu kabatwaje niko ubundi niho ruzingi niko kawe niyo titre y'uyu munsi abatware baradukubita abatware baradukubita twaguha ariko ntabwo nkwizeye
Oya ntukabaye mu ntamuka ufite. Oya ndawufite pe reka nkwa. Ro wariye. Reka tumwe ku mazi. Ro wafasha lunch ya mugito. Arashya mu gito na ya saa 6. Niya ni mugoro. Eh mu ndugoro bani harawe. Arashya yange nyigeze kure. Lunch ya saa 6. Amazi atuma wero. Oya aya mazi ajya kunyongerera imbaraga. Ako kanuna gakiko nta kazi. Noze sinavuze ko ndi buhere mu mizi. Mu mizi. Uyu muziki ufite inkuru nyinshi cyane. Rose nicyo cyanzanya ariko. Sibyo? Hey. Noneho ubukwe buradotera abaye. Umunsi w'ubukwe rero. Ngaho mubwira gashya kabaye ni wowe uzi kukavuga bya. Uranyizeye. Ubundi yakubwiye inkuru ntawundi uyu muti ariko nabikurekeye ndabona ufite amagambo menshi mundu muzi kubara inkuru neza noyo kandi nanye sinayibagirwa n'akadomo nanjye ndi inkuru iyi nkundi inkuru pe wabonye ko ari gusubiza inyuma ngo ngaho uvuga ya koridoro ariko wakunze koridoro shaho ngo ndikubaza ngende kwita inkuru nk'iyo shaho uko kuntu naba Jean Marie birashyushye ako subundi wajyaga he mu bajene Marie yego na cyumweru cyambere cyumweru cyabwe ubwo kandi wari kuvuga ngo baraguhohode ibyo rero urabona ko hari abantu barengana birahura niyo story iyi mubwire nakaze kunywa amazi nanyoye nani dote dote rabaye mariage rabaye noneho twebwe icyo giye nyine twarabasirimu soirée ya mariage urumva kugeza mu gitondo eh mu gitondo biri bube Saint Valentin urumva nta gahunda yo gutatwa dufite reka turabasirimu gukora ubukwe kuri Saint Valentin nibaza cyane none eh arabujije kuvuga oya No neho ako gato no neho baneti ngo yumva turi butahane baneti ninde yumvaga muri butahane turi butahane we no mugabo wanje turi mbese turi batatu bisobanura uziko narinze kumukwe ariko najya gahinda karanye akomeshe muko numvaga azaza azaza muri iyo minsi ariko apana uwo munsi kubyiga abantu urumva urumva ko naho yahazindukiye bamufatira muri koridoro bagira ngo niwe bagira ngo numwe wajyaga he oya harashize igihe imana nk'icyumweru kwezi ukwezi ntabwo ari kukwihangana ukwezi wari kwihangana ukwezi n'ubutare kukwihangana ukuri ni muri icyo cyumweru ubwo muri bujyana ukuri hakubeshye kuri ako kantu umuntu twarakuranye twaravukanye byose sibyo utashizeho ya mezi 9 yo munda yego none warasabwe nje numvaga gahunda zose turi kumwe ubwo umunsi w'ubukwe mbese ngo utware mu birongoranwa nk'abandi bose barakubeshye ari kujyanwa mu birahure uzi ko mpinga bamutwaye mu birongoranwa ye uzi ko bakurikirana we noneho numvaga mpinga baramutwaye ngakorana ati nari kugutwara mu birongoranwa nje numvaga gahunda zose nzirimo ubuzo se mugomba kuzikora mugomba gukurikira tunumvaga ari ibintu ari nka deal turi gukina gese numvaga ngo ni ubukwe ngo baragiye ngo bibe numvaga ari ikintu turimo twembi bigeze muri soare mbona umusaza wanjye araje ngo gato tukaba turataje tutashye singiye kumuregera mubwira umva kuba ari kumbwira ngo ndagiye umugore nawe ngo umva bye ariko akubwira bye bye narumiwe rero nakubeje zese akwereka ko iminota ibiri yamaze ku isi uziko nahise oya nari nihagazeho nahise mvuga mu bantu twatahanye nta mwaka uzashira nakoze ubukwe nta nubwo byatinze mbese yahakuyobokana yahakuyobokana oya bikira Maria aramfashije ni Yezu wabikoze yahakuyoborakari nakuburakari watawe akwiye gukoza ibintu bibabaje iyo nande kase nkamuherekeza bakamereza icyumba iyo ngiye yegora akusabwa nika kuyumureka
Bo urumva sinzi nange urumva nari baneti hariya sinari nzi gikurikiyeho jewe ro twa tukira abana hashize 25 ans urumva ntabwo nari nzi byari ibyo umaze imyaka 25 mu rugo none no ntabwo bishoboka gereka ndakaze turabashesha kanguhe mukamungana gutya eh wow Ah, umva rano ndishije kuba ku 25 rugumye rumeze neza. Wow. Abagabo. Bafunze gutyo. Twabafashe matekwa. Reka tubahurira. Asabwa n'umwana ni umbe yajya ku. Eh. Oya uyiwe nago yarwa. Ro niwe marene. Dahira. Aha. Urumva ndarwumubakye ndamubakye. Urumva marene. Nibintu byose simvuga akana kari ko kose uvugiye ahangaha ubone ntuwabwije oya oya ari kwivura mbese hano yageze kwa muganga kose aya magambo ari kuyakurahe mwana wa nageze kwa Rosa ndaca mu kadisi uziko abantu bakuzi bari bwumirwe gise ikirunga cyarutse ndi kwa Rosa none se ni ndetera story cyane muriye mu Ya ncecekesheje uyu munsi. Nje wabagereka muri kumwe. Muri babiri. Muri babiri mwagiye muri muzabyifuza. Ntuzapfuze. Mubukwe. Tuba twanegekaye akantu kukana. Ni je umusetsa agahwera. Uzi kwansetsa ro uzi kwansetsa imbavu zikanja. No kuri telefone. Ariko nanjye sikaye mbyiga sinzi ko ngusetsa. Duke duke turaho. Duke duke. Ubundi nigiye muti. Ubwo uri mpinga. Iyo ahubwo reka mubwire. Ahuye na mpinga ubwo byabyari iki. Ndi kwimagina nange ikintu cyawe. Ntago mbizi. Oya, ibirunga byaruka. Ntago mbizi. Sa mugomba guhura pe. Kuko nigiye umuvugisha n'ibi byose akuganirije. Ni ibintu mbese Nigiye umuvugisha. Ubu yakubashe yari kuba yahagurutse yinyonze. Ese impanga zose ziba zizikubyina? Oya. Tugomba tumva mbese turi guca mu kamugunda. Oya. Ari kiri kintu bagiye batubwira ngo impanga ngo zitekereza kimwe. Nibyo? Aha. Rero reka nkubwire iby'impanga nibirebire twarara hano. Dutekereza bimwe. Janya kese kwa ku. Nose ko duhurira nk'ahantu twambaye ibi ibimeze kimwe tutabwiranye. Twebwe birare birarenze. Birarenze. Okay. Cyangwa se twe turi sangusa impanga. Kuko twari mwigira imwe. Cyangwa se tukavugana nkamubaza uri gutekereza iki tugasanga n'ikintu. Oya murahamagara ko bankuri gutekereza iki. Cyangwa se tukavugira ikintu rimwe. Cyangwa se twataharo tukinegura ko tukunda ntabwo twakora ikintu ngo nitwinegure ubu nimuvanga muri nego ayaya kuri telefone kandi ubu bureta bo bisubiramo kandi tugasanga analyse zirasa nizimwe enguzi ko naringiye kubikubwira kandi atari ibintu byo kwijijisha nyine koko ariko wabyumva bituririmo kandi kuri telefone kandi noneho tubwizanya ukuri wende tuvuga wagize nk'ikibazo mu rugo ugasanga n'impanga yawe yabimenye irabisanta ikindi kinshi bisharo kubimanga imavu nkundi imanga niwe muntu tunegura nta kuvemo niwe muntu tukunda bimwe twumva kimwe ntiyamvamo niba dufashe umuntu tukamurimbura turamurimburira rimwe ufungira mu kadeyi gutya mubifatanyije wabaye mikro naba abantu tutavuze tukabarimbura ukabarimburira tukamurangiza tukajya kuwundi turapfuye mana yanjye turakwicira hano reka kubwire njye ndikibaza ngo gushaka impanga si ikibazo gikomeye ariko sha no kwiyahura kuvira windimwe oya no kwiyahura ugushaka impanga no kwiyahura seriyezo ariko n'abavandimwe bacu barabizi ko nyine batabizi impamvu ari ukwiyahura iby'uyu mba mbifite ijana ku ijana ibyaha babifite ijana ku ijana kandi ikindi ro ikiza cy'impanga
aranyumva ntabwo nshigikira mu makosa ariko akanyumva mu kuri kwanjye akanyumva kanshigikira no mu mafuta akakubwiza ukuri no mu mafuta akambwiza ukuri nanjye nkabyumva neza neza kandi tugashaka solution wow yego mbese uburi wese wabwiza undo kuri ijana ku ijana niba unarengana cyangwa ari ikibazo mugagishakira solution cyangwa niba ari ugize n'umu victime akakumvisha yuko nyine ari wowe uri mu makosa ntago uriya muburi kumurengana ariko bikagaruka niba wanakoze na makosa uriya ne yakagombye kugutwara uko yagutwayeho ntago tujura akakuvugira yakagombye kwitwara uko yitwaye yakagombye kubikiza abari mu ruhande rwawe toujours ntago mbye mushwana cyane murashwana oya hari byo tutumbikanaho ariko biga ni mu muyaga ntago bihagarara hamwe bibita bi kubera ko tutana abana tumenye uko byarangiye ushiduka ariko se wa mugenzi ute ku Imana iba yaramukubanditseho wa mukora iki n'urwandiko umuragane ariko turoroherana tu ukugira ngo bivemo n'icyo tumva neza uroroshya ukoroha mu yego ukaba flexible nkanje ndoroshya ko namumerera nabi ariko gakuri we yabagira namahane wa pepe umva ndi kinyange ro ura kamera ariko ndi kwere oya nabwo ari amahane mabi na mahane meza yo kurwanira abana sinsange barenganya Rose oya nabamuzi naba ntamuzi mbese muri make mvuma hafi oya none zuko nukuvoma bari kuguhohotera Rose ndaje ndamurwaniriye jyamahane yanjye ni meza cyane barari batakarimbura gasenyaka ikinyarwanda ntabwo ari bucyumve neza kandi iyo namubwiye ngumva uriya muntu ni gutya ni zero ubwo mwese ni ngombwa uwo mwese mugomba guhitamo umuva turabanza tukamurwaza uwo muntu tukamwigaho tukamushishoza neza niba matchinga natwe niba bitabirimo nibyo ntabwo mu kuko niyo twa forceje yego hazamo ingaruka yego ntabwo tuzi guforce ushaka ko tujyana tunaenda utabishaka akabyihorera turihagije ubundi waba birihagije ubundi twebwe nta n'inshuti tugira ro turihagije muvuge muri zanyu oya turazifite ntibabyumve nabi turabafite benshi ariko nago baducira ishati turihagije kandi tuzi gukunda cyane inshuti ariko bitavuze ko twihagije oya dukeneye n'abantu turabafite turabakunda cyane ariko bitavuze ngo uriya yaguya urumva Roza nkawe uri wenyine inshuti baragusanga cyangwa wowe ukabasanga ariko mu gihe twebwe tutarabasanga cyangwa ngo badusange turi babiri n'ubundi usanga no mu buzima busanzwe no uzi telefone yacu ngo inshuti ngo ko ziba nyinshi ngo iki rero urumva mbwa ni mwe mu wamwihanye telefone zacu tuvugana buri segonda icyo kintu nongeye kukibabaza nyine wavuga ni urumva umwe yarashatse n'undi arashaka kandi bimeze nk'aho nyine n'undi umwe ari gutekereza nk'undi agatima k'umwe gaterera gukundi wa muvugana kenshi cyangwa se mugeze mu rugo kubera ko umuntu ashatse nyine kubera ko undi ngo umunsi uhere wibiri here icyo kigashira n'abana barabizi isonye baravuga mama ni mama ashiri kandi atariwe muvugana kenshi hafi ya buri munsi ni itegeko ngomba kuvugana oya ahubwo turangiza kuvugana tukandika WhatsApp oya cyangwa ugakora audio tuvuge wibagiwe akantu nese wakararana kandi yamuze kuri telefone Rose ntiriremo ntabwo yumva ko najya muri dushe ntabwo yakumva ko nashiririza abayumva naba mwitaba kukanya ubundi ukaza ugatanga ibisobanuro sasa none se ni ko impanga zose zimera mu buzima busanzwe cyangwa harimo n'impanga zidakundana
ese wa muganda hari impanga zidakundana eh ndabazi giye wabata aba force yee aba mama ndabazi baba force batari vrai yego badakunda ari kwa benshi barakunda noneho malheureusement umwe yaje kufasha gahurara negera gato ndamubaza kuko barabaturanye banje ese uri kwiyumva gute ko gene nashize yego ngo ya ngo nibisanzwe ngo twege turaba force ngo buri muntu abafite ubuzima bwe ngo nibisanzwe ngo ntimukuno napfushije uwundi muntu eh umva ndaruca ndarumira akurashira uravuga gute nk'ibi bintu ni gute yewe ya baba we reka dusubire inyuma hahandi wowe urumva uratashye bagusubijeyo banze ko bujyana mu birongorano ndagarutse uragenda ujya mu rugo wabyifashe mute usigaye wenyine impanga yawe yagiye ese mwarakomeje mukazanya muganira nini baga kenshi eh byaje gutura narahabaga kenshi pakambereye marene ako byatinze yafashe ibirago bye aribuka ntago byatinze eh nambera marene ubuzima burakomeza numva noneho ni sawa ubu tura byibuze kwera ko no mwese byibuze buri wese yabashije kugenda ano no aba marene nibyo abana mbese ni nka wari abacu twese dufite abana 10 twembe eh mwabimbwe nge ndumirwa abana 10 umwe afite bangaho ndabite bangahe ro igihugu sitwacyaguye afite bane nge mfite batandatu naramukora urumva tayari bibaze wagiye nyuma gato abari umukozi to hakozwe ko gato abari serious gakuru ni umunebwe niko bijumbatse abahungu batanu abakobwa batanu ntacyo tutakoze ntako tutagize roza yesuwe mufite abane cyo kumwebwe abahungu batanu n'abakobwa batanu wow abahungu batanu n'abakobwa batanu sha ntacyo tutakoze pigi ubwo twaragiryariye twavangira hamwe tukubitira hamwe bo wanaza abana banyu hari ikintu bibashimisha ko bafite ababyeyi b'impanga oya birabarenga bakatubaza ibibazo ese baziko buri mu umamagaye wese ari uyu baba baziko ari byose barabikunda barabikunda kandi bisanganamo baziko ari umwe yego nabana baziko ari bamwe ntabyo kuvuga ngo barumva nyine uko ufite mamumwe n'uyu ngwifite mamfu yego nabagabo ubona ari bamwe tukuntu nabo babaye impanga nabagabo babaye impanga ariko baziko mbese baziko mbese hari insecurity bafite oya ni abagabo b'impanga niko bamera baziko turi kubavuga baziko turi kubigira bazo acaho akagira ngo tumuriho muwe niwe muri kandi nitumuriho na gato na gato na mutekano bibitse abagabo shabara twica usoko sanga bakure baro abo batajya bareba na YouTube ariko barabizi barabizi ko tuba tubariho neza ko bavuri ko bavuka babo abo bavuka ko ni nta kandi nta pardon ibaho turamurusoza tumurangize batundi ako cha impanga mani gushaka impanga ni kibazo bazi ko ni kibazo ewa cyo baravuga ngo aha ubu mutu muradutaramanye cyane bakanabwira kandi barabizi ko kuko ntidukunda kuva mu rugo ntabwo dukunda kugenda hanze cyane iyo ntari mu rugo ndiwe niko byubatse nibyo ngifi kandi uhari kuko ibiganiro byose mubyinjiramo indani oya turabinononsora twayungurura ahubwo se wagenda utamufitiye inkuru zitondekanye ntiwibeshye noneho wakwibagirwa niyo zo za audio uri mu nzira rozo utwaye imodoka ukumva araguhamagaye uziko nibagiwe
kukubwira ko Rosa sana narania ngo nawe barimo noneho wabibonye deba sase gatangira ngo nawe wabibonye kwebwe ubundi duhora na makuru ashyushye adashi sase impanga zidakunda nabirababaje nukuri birababaje wenda kubahungu wenda nta buso twabagira nkatwe wenda ndakeka ariko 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 ntago tuvuga ubuso twa gusa nibyubaka na business nibintu byose turabivuga tukapaka tubishoje ntago tubigarukishiza mu hagati tukagira inama nyamara urya muziko mwabirangije ubugacya mu gitondo mutamufata ibintu bishyashya Niba ruwo duhahiraho utabyumva neza tukamwigaho tukatukimba tukajya handi Imanga imwe ifite amafaranga ndita yafite si byaba ari ikibazo amafaranga gute tuvuge nyine wenda imwe niba ari nka uvuze icyo cyo guhaha mita nibuka ko nyine abantu duhahira abantu batandukanye bitewe n'ubushobozi bwacu ubuntu bugiye bungana ubwimwe idafite amafaranga imwe yafite ari ishobora kuyaguhahira ahantu higiye hejuru ho gatoya indi bandi shobora guhahira nayo ahari mu bushobozi bwayo ubwo byagenda gute ukuntu byagenda ukuntu mbibona kubera ko ntacyo yaba afite ngo nikingerere mu rugo nanjye nuko oya niba tuvuge nahashye nkuko wari uvuze nahashye ibiciriritse we yahashye ibihenze turadivizanya da Oya nibihiye turagemurana oya ndabingenze nuko ntago yarya ikintu nakiriye niba nateze ikintu adaheruka cyangwa se kiri usko nabya bindi wanzaniye jo ntarabirya mwa ipaso ipaso nero nabuze umwanya wo kubisha ukuri kw'Imana ni ipaso No, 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 bagabo. Kandi ntago wabira ariko se uri kutubwira abagabo ngo no ndabagabo gutezi ngo kamenya yuko urumva umugabo niba yihahiye urugo rumwe ntago yahahimbwe byiri ibyo zarabimenya te cyangwa biramureba cyangwa ashinzwe kubara ntabwo ari byose oya ntabwo ari byo urumva niba ari umuceri na warawufite kamera amakara arayafite gaz arayifite byose turi kuvuga twatuntu tudu spesiyalite yego tudu spesiyalite niba yatubwe niba ari inkoko wenda waguze kandi muri benshi wenda Rosa yadutekeye ya migati y'ibijumba arangiye muri turapasura imyenda imyenda umwe wenda afite umwenda uyu nguyu rwose rero wagiye umbabari imyenda ntawo ntabwo ufite yawe ku giti cyawe wigira uzi gute ko ari twabikuye hamwe niko bimubeze Niba agiye mu bukwe akibuka akantu kari hari araza ndagategura bien ati ntegurira ka kantu ndaje ngafani nta nibyo kuvuga ngo ntize niba ari isakoshi niba ari iki ntabwo kameme wajya kodesha isakoshi y'ubukwe ahifite ikintu cyatunaniye ni kimwe ro urangurira fanta orange nikubwira ndahita nyikugurira inkweto uzi ko ndushe ikirenge we Kerega ndi mukuru nubwo utabyemera. Urukweto rwe ruranjabuka. Ariko hari igihe azambara akagenda yigira buri. Arizo wambaye. Ugenda zivamo zivamo ndavuga koma kamusosi. Nageze aho najyaga. Nimba warakizemo amasogisi se ndabizi. Eya. Ro, uyu munsi tuguha aya makuru mwana wanjye. Yose ko tukono ba tuyamazeyo. Ubundi manga nge rwose mana yawe. Uracyafite ibyo tubaza? Oya ntabwo nabibura. Nge mfite ibyo kukubwira utarabaza. Waretse akakubaza gato wanjye wabaye icyo uyu munsi. Oya rata gato kimbwira. Ntaza kukibagira. Oya bazi tubaze ndakubwira. Urabimbwira. Ntabwo ukibagira. Icyo kintu ndakikwibuza. Roza nago wa mugendana. Kwa kucyo kirara nshaka kukibagira rwerega kukikubaza. Roza ko muze. Ntabwo wakimugendana ku nkuru ngiye ko tujye kujya kuri iki ubundi twagombye kuba twaje hano tukugemuriye tukarira hano vipi zawe utangiye gusaza nabi ubutaha sibyo tukaba turimo kurya kuko twebwe dukutura mukunda no guteka cyane utatuza kuri kiganiro cyo mu gikoni dore ajya yiyemera ngo azi guteka aho rero ni uzasebera kwa Rose
mbabarira n'ukuri mbabarira iki bya kungereranya n'ibya Rosa oyo uzafinda afinda ube barafinda aho ngaho bakureme ahubwo zatwigisha oya tuzakota ntarive urumva ko ari kunyotesha isi Rosa cyangwa abantu batari manga twarago oya ahubwo se ibaza ariko kubaye baragutira hano eh twabereka twabimenye Rosa we ngapfuye oya ziguteka byo da bereka tokana babagaruka yabwiye ngo ko ntaheza umwuka ngo kudaheza umwuka ngo ubwo ndi Rosa turi kuvuga ari kuzikuse kukagenda ukagenda nanjye nkagenda oya usi munamubwiye ndabara ni tumuseza atajya mu bitaro batagufunga Hey, niyo mpamvu nifashe fashero. Fata kumazi rwe. Ubu tuhacyo cyo tuzakora ikiganiro cyo mu gikoni. Fata kumafoto. Tuzate. Fata. Cyo koze jewe nzi ikintu kimwe cyonyine ro. Uzi guteka iki? Kwa gisetse ngaho ari mukaru. Nasi guteka mukaru. Oyo. Atangiye kubyiga. Oya. Uwe. Na ninge kubwira Rose ikintu kimwe nzi guteka. Yaje guteka Oya. Yewe nzi nuko wenda utabikunda. Nzi gusonga ubugari. Bukanoka. Bukanoka. Ahubwo ngiye kumusetse. Rose ngiye ntabwo. Na ayiga mana. Ronokore nabyawe kabisa. Uya zateka ibyateka twemeze. Nge nzacumba ubugari. Kandi gahunda turayinogeje. Ubugari cyangwa kawa. Cyangwa kawunga cyangwa ubuvanze kawunga uteke yubugari umva yewe hey rero turi kukudevi ariko iki kiganiro nizere ko utari bugishyireho turimo turakuvanga vanga tugeze mu biri cyangwa mushi murabacanga nabandi nkanswe ngewe rero nushira iki kiganiro urabuduye mukiye iki kiganiro nicyo kiganiro arabasiwanga ubugesho ko eh cyane ariko Ariko comment badukunde Rosa. Eh sibyo abantu bafite ibintu. Ariko se batwanga gute Rosa sibyo umuntu urimo ka Satani. Oya. Baturi manga turi umugisha wigendera. Yego. Sibyo. Eh dore kunari kubihakana gahunda. Oya ntago makaye. Turakundana. Urumva na Satani tugira. Rero mudukunde jamani. Sibyo baba kodi. Yego tujyanirana bwa mbere twese dukundana. Ariko ro ibaze kuvugana tugakonekta tugeta dukonekta seriyo wagira ngo twavuganye kera nangerega mukankurura nkaza nawe tukagukurura ukaza none ndamubwira oya ari kuzi ibintu yambwiye mbivuge ntago nibuka arambwiye tumaze kwemeranya mu munsi ati ro ubahantu nicaye munda ari bo ndya oya bivuge neza nakubwiye ngo ro ndi ha Merewe na narasetse yahisa mpamagara yahisa mpamagara arabimbwira ndavuga oya ntabirenze byihorere wanjye wigira ubwoba ariko nanjye nkagira ubwoba mwana eh sinakubwiye ko ibyambayeho nijoro hari ngo byagetse gusinzira pe ubu ngo urasinzira ariko ubundi kumenyera biroroshye bwa sinakubwiye ko gato afite utuntu dukeya nyine namusaguriye biroroshye ntabwo byahatari natwicaye twenyine tuba turimwera amazi tugutera story suko ni ukuri akana keza humura n'abandi ahantu heza hasukuye eh wari kuzagira muri office ryari yari yarabitu ako kutamusirimbiye koko uyu munsi nge naguhariye ijambo oya ntabwo mwasirimbe turaza gusirimba sibyo yari yarabitubwiye nge naguhaye ijambo uyu munsi uramvugira kuri yari yarabitubwiye turayisirimba nge kindi kibazo nge Rose nubwa mbere ahuye n'abasazi muri ntuza muri stage nge mani zaba kumara imyaka 20 na mu rugo nkirikuru nyine nkine meze gutya nyine ukiri hambo ukiri kuri se Valentin ujuje 25 ariko nabana bacu barabitubwira muzasaza wapi tukavuga no ino 75 ni myinshi ro urabona ari sawa urabona nkirimo
cyane ibaze kugira 25 mu rugo ukimeze gutyo umeze ugisa neza ugifite fresheri ugifite ukirino n'umutima mwiza nyine nta no kuba igihisi nta myaka ijana nuko n'ubu Kristo baburimo ubundi roho mbi no kwikaza ni satani satani ra Yesu kumenya Yesu ni byiza hari kunungo bitanasaje Genda shiramwe miyaga genda shiramwe miyaga akomeza kugira muto muto ya mpaka muto muto kuko hari byinshi tutarabona byinshi byinshi yego kandi mugomba kuzabona uko byagenda kunzi wawe yego hari n'udukorya zakubwira utwo tutwihonze ugani wabaruhe nyine two gutuma uguma umeze informe umeze neza oya tubireke abakuzi ba Rosa ni ngutejisi ariko urabona data nubona kwa meze neza cyane namazi kuri 20 ningahe ubwo maze 24 jewe wow ibase imyaka 24 imyaka 25 mu rugo mwese mukimeze gutyo tumeje bya bose ababyeyi bamwe na bamwe bagenda bandigira ku bandi kuba umuntu amazi imyaka 20 ninga ntago uvuga ngo te ukakara nabana ntibagutinye umuntu akureba gutinye kuko ngiye nkanje mutabivuze ntago nari kubimenya byose Ahubwo twishize muri nuza papa arankunda turasaza mwigize abantu bakuru ubu twakuze mbese ega gukura ro ni mu mutwe imyaka ni mu mutwe ibintu byose ni mu mutwe nase tujyaho twisazije dufata inkoni uri gutera ndi babazi zereka reka n'abana bihebe ngo ba mama barashaje Unywa amazi uryame kare urye bike kandi kumanywa gusa kandi kumasaha wow nijoro no nta bintu byo kwibuka ucishe mukora ka sporo nanciye mu gitondo nanciye saa 6 yahagije ariko wagiureka kunze sibaye inama ndoye inama ibintu byose tugomba kubikurikiza isukari ku ruhande wow ibintu by'imvara uganda ukarya imboga nyinshi wow se tu ubundi ukagira no mutima mwiza ukaboneza ugakunda ugakunda abantu sibyo ukita ku rugo rwawe ukiyitaho ugasenga imana ibyakunze byarakunze ibyanze byaranze ntugomba kubyitaho niyo warwa ukiha amahoro wow nese urarwana niyi se urayishobora wapi ahubwo se mwandi wabivamo ntabwo wayishobora yego ukikundira bawe ukikundira umugabo wawe abana bawe abaturanyi abakristo bagenzi bawe bene wanyu koroha mbese urebye ufite icyo ufasha ugafasha ko mwavuze ngo mujye mubacanga ko ushake iyo mubacanze na munyuma ntago bibi ntambara oya barabimenyere baraseka bakumirwa Ati kandi mwarasaze. Oya tukababaza ahubwo se mwe mwarasaze ni muratumenya. Bakatubeshya ngo nari nakumenye kandi abeshya. Batumenya se gute. Ariko n'abana dushatse twabacanga kuri telefone. Uko nzabikora nkareba. Ubwo ntabwo muri abacanga. Ariko harabo harababimenya bakuze. Abakuru babimenye. Bamenya kubatandukanya ariko bo ntago. Okay. Ako hari nagiye grand frère wacu atatumenyaga neza 100%. Tuvuge nko ku mafoto. Sha nanjye ariko hari ifoto njya mbona. Nkabona n'uyu. Uko nyoberwa ngo uyu niwe kanaka. Oya nkabona nduyu. Nkavuga mana warakoze pe akanagashya wakoze mu bo waremye. Wow. Ubundi turuguhamya bwigendera. Telefone tuyifungura gutya rimwe. Namwe mukoresha ntuza bitabaye twaba turi ba fake nose ko bivuze nibyo nari natangiye kuvuga cyagiye eri yoro ntese nusko dutekereza bimwe mwana wanje yo telefone turazifungura nibyo ngombwa tugendera kuri bimwe tubishatse ugeze kuri aeroport ntashaka kumenya uwari we kiretse amafinga print ariko ibindi byose nibimwe na permis de conduire rwose umwashatse yakorera ndoka yihorera kujya kurira nga muntu
dufatiri hafi biranga mu nkuru nukuri nukuri Rosa na permis de conduire ufatiri hafi kari na kandi nari ngiye kuvuga ariko ni banga amabanga uyareke assurance urafato kivuza kama mbaya mbaya insurance kwa muganga roka ntabirenze naremba insurance mfite gakura ifite reka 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 gutes gutes reka mbambira kuimanga nibyiza birarenze wow ro nibyinshi nibyinshi tubaze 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 byagukamanye uzi ko kubimpanga birenze urugero nyine ndi kwibaza uko kundi ibintu byose bye bihuye ariko harimo na disadvantage umwasha gukora amakosa Rosa nashatse gufungwa harije ngo ari yakoze iki yari yakoze amadega ari kose mana ahora ko zaye bande kuri pe aya reka mbikubwire Rosa kera tukiza mu gihugu uribuka waravutse wapi none ndaravutse ari kukira umwana twege twari bakuru none ho hari ama barriere sibyo yego yabasirikare mva mu ntara hano twari dutuye ariko gakuru yari yaje nkejo azi Kigali kuba oncle bacu muri vacances jewe naje nkejo aho rero yaciye kuri barriere nararwanye ntujye muri detail yararwana basinzi ikintu umusirikare yamubwiye barashwana bararwana ngo ni baramubwiye ngo ciriyo chocolate ibintu nk'ibi yaramuho urabizi ko twavaga muri nuze twavaga muri bus uka ukerekanira ngamuntu kuri barriere ukasubira muri bus bus bategereje mwene mama yari yashwanye sinzi ukuntu yabacitse aragenda jewe rero bisi yaratse ndagenda jewe rero ndahaca kukumbe mugiye umusirikare yasigaranye akantu avuga ati isura ya nayifashe nzongera mu bone jewe ndaza nta kintu nziro jewe ankura mu bandi hari abandi basirikare baramubaza se bide ngo ya uyu mukobwa guca na gutya guca na gutya nje nkavuga ntabyonzi noneho please mvuga ngo ntabyonzi bikamurakaza kandi nawe byakurakaza kuko ndi kumuhindura umusazi robise ko yari giye kunsiga bakora ibyo bakora bari barinjira muri bisi bisi iracana babura umuntu yewe abo basirikare bandi yo batansabira imbabazi sibyo nari ngiye kuharara ukajya musobanura ko mbwira uti ngiye byo ntabwo bikamurakaza akamva agira ko uri kumugira umusazi mbese amufashe nk'ibyo bintu atabizi kandi ntabwo nzi kwisobanura twa tukira abana yewe nuna bashe no kumusobanurira ngo ngo ndi impanga yawe yewe ndi impanga byo bikamurakaza Rosa yewe uzi ko mbandi bishobora kugiramo ikintu kiki hari kimwe nini ushobora kugenderamo kubera impanga yawe yindi yagikoze iramuse yakoze nk'amafuti ariko ibyiza n'ibyiza ndibaza ari byo byinshi kurusha ibi byiza n'ibyinshi ro no kudushungera ariko cyo kinyarwanda nicyo gushungera noneho tunakura tunakura tukira abana primaire gutyo na se primaire yose ntago byadushimishaga kuba impanga byaduteraga complex ipfunwe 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 apana cyane ariko impamvu kutwirukaho abarimu ntibamenye ngo ninde bakatwiruka muri quartier kubera batwambikaga ibisa tugasa noneho tukabara tukaba abo gushungererwa yego yo ibyo rasa cyangwa telefone bikadutera umutima mu hari umu ari umuti cumwe twarabigende uyu yigeze gusiba njya muri classe ye ndiga ba George bazi ko ni ari we noneho twebwe nabwo ari ipfunwe komtele ipfunwe komtele ni ukuvuga ngo tuvuge muri bisi mbere muri bisi tuvuge turi inkumi ibiki n'ibiki ushobora kugira ngo yagusuzwe ntiyagushuhuje yakwirengagije kandi atariwe ahubwo izo nizo mbogamizi zikomeye kuko tujya nko ku isoko urabona nko ku isoko cy'imirongo bakanyita gakuru kandi njyewe ntariwe
kandi nkundi soko kubi noneho mpora nisobanura kubera ko bazi ko ari jyewe ucyushye bakabona barafu bakibaza barafu yabaye iki ko atari kutuvugisha twa mukoziki adusuzuguye de adupinze barafu we rero kujya barafu kujya gusobanura ngo ntabwo ari moto moto bikamugora kuko agira kukagake nkawe noneho bakamuhamagara sasa bamundega nkavuga oya ubwo murarwaye uwo si we ewa ntabwo ari jyewe mwambonye hehe ko jyewe ntaje no mu isoko aho bakambira kuki utabashubije gutya ajya mbira ariko wowe bisubizo byawe kuki bakure najya kumusuraho yakoraga tuvuge ko muri banke bose bakaza bose n'ababose bakaza nuse urumbari mutuno tutari twiza tutari twiza ariko twinshi bitwo twiza oya ni twishi utwo tubi nta nubwo bitureba ibyo ni by'abandi bantu na feri zabo bazajya hadiringa nabo mwebwe mwimereye neza nakaye gakora cyo mwigeze gukora nyine kakabasetsa namwe mukavuga mutewe burya koko impanga ndibaza ko ari twinshi ariko nyine nk'ikibuko kwa mugana namwe mwigeze gukora mukavuga muti turabyemeye koko ko impanga zidashobotse cyangwa se zidashobotse nuko nguko gukoresha ibyangombwa bimwe ni kimwe icya kabiri gucanga bo batwara imara yaduwaye tukabacangamura icya gatatu papa kutatumenya ni byinshi icya kane kuri eglise iyo twinjiranye rimwe barareba noneho rimwe urebe ingaruka rimwe ndi mu ikanisa oyada uyu yari yateranye no wiwanje yateranye urumva babicaza bitandukanye sinzi ukuntu uwo mu protocole yatumenye we aha nicakura bero ntabikunda kujya imbere birashoboka kuba narabyanze nkicarira inyuma noneho umushumba ntavuze wacu arahungabana ni gute mwatandukanyije couple yararakaye ahamagara protocole yarakajya ndeba akajya rebuyo yesi nari mari akajya rebuyo yaje kumenya ibiba birebire nyuma rero nyuma baza kumubwira ngo si umugabo n'umugore ni Alice ntabwo ari Aline ye baba we abantu bose babacanga urumva ducangamura abantu benshi jewe akano nibuka twagiye mu kiriyoro tutazi ko oke twarabivuganye ko tuhahurira mu kiriyo buri muntu aviwe kumbe twambaye amakanzu asa mu kiriyo roza bose baretse ibyo bakoraga bareba abo bantu binjiye basa bambaye bimwe ntabwo bari babazi uya baratuzi ariko ntabwo ntabwo babimenyera isombwa ni kuri iki impanga abantu batazimenyera n'ubu abo twiganye abo twakuranye abo twakoranye abo twakoranye business abo dusengana muri comment uraza kubyumva ntabwo batumenyera iki kintu ngiye kwambika kubera iki nuko ari abantu batazimenyera kandi nyine wa mugani ni umugisha tu imana yasizeho amavuta sibyo ese ubwenge koko buba bugize bakunda kuvuga ngo impanga ngo buracaga se ngo umwe yarafashe 50 njye mfite 70 musaza wacu ajya avuga wumva mwaragabanye n'ubwenge buke cyane bufite ariko ari blaga atadutuka n'amazi mu mubiri n'amaraso mu mubiri n'agatima n'ubwenge byose birapasuye uruba tudakuyimuwero aya nigihe tuba tuganira kuri telefone akibagirwa cyangwa nkibagirwa ibyo twari turimo ngo rega ni ibice urumva tudakwiye inkunga ya leta nyamara leta itube hafi bajye badutera amaraso bajye batera amaraso babongere n'amazi none se kuko biri se hari ntabwo abantu baba ntabwo ubwenge ntabwo buba buri doka mama ubidije oya ro warubyemeye mwa nari mbyemereye ro barabesha tufite bwinshi ni w'Imana ibera Imana sasa twareze
twarashatse dufite imiryango twarabyaye wabufite oya wabufite gice ukamara 25 yange sha uba turugo sharo umeze neza umutagatanga ariko bikagomeza gice cyumire mu rushako mfite ubwenge bukeya ubucagase uwabimbwira namumerera nabi nta mu ingingo zifatika ni blague abantu bakora ngo turuzuye njye narikize ngo mwari mubinyemeje narikize ngo ni blague turashima Imana ubona abajo batuzuye unahere kuba twicaranye se hano aha urabona ibizubazuba nk'ibi bituzuye gute heya Hoya, yabindi bavuga ngo ngumwe ngo yafashe ngo igicike ngo ndafata igicike. Oya, Imana n'umukozi w'umuhangaro, sibyo? Ntago yakora ibintu bituzuye. Turi muri placenta imwe ariko twaje 100%. Urumva ni ntambwe. Ibiro byuzuye, fora nari mfite bingahe. Ufite bingahe. Aje kwirata. Nukwirata tujo. Bibiri n'igice. Uyu yari afite bibi yakoye. Urabunusha igice kugeza uyu munsi sindamenya kugakuru ninde upfa yewe urisubiye yego urabwisubiranye yemera kubera kubaha imana kubaha ababyeyi banje nawe ngo mureme agatima oya hari ingingo zifatika hari ingingo zindengera icyo gihe hari ubujiji bwinshi tuvuka nta ekografi ntaki hari igihe n'umuforomokazi yaba yasinzire cyangwa atabyitayeho akabibeshya ka kantu bambika ku hano bakakambika gakuru kandi ari gato uri kumva ikindi barambwiro mu bushakashatsi ngo intanga yinjiye mbere ngo niwe gakuru twamenye yinjiye mbere ari iyihe Oya bare buwasohotse. Noneho sasa mukuvuka. Hari giye ngo umwana agira gutya uwari imbere akagenda. Namenya gute ko atari giye gakuru. Ibyo biro se nkurusha. Eh oya birashoboka. Ibyo biro birashoboka. Rero ndakubaha mvandi. Uri gato sha. Ndashaka imanga. Uri gutinyuka marene wawe. Uri gutinyuka umuntu wavutse mbere. Ndamuba. Uratinya umuntu washatse mbere yawe. Uratinyuka. Marene n'ukuri pe. Aba kugira inama yo kugira inama z'ibintu byose. Uburyo nyine ugomba kumushyira mu rwanda. Ararwubatse. Ubu bibaze urwanje n'urwawe n'ubwawe. Kuburyo inama zose ngira ngo naringize ngo ugiye gupinga ukurara rwubatse pe wow urumva umwe no ushaka kugira inama umujyo rwo rwe rwakomeye umwe no umuti wundi yego ubundi se kaguba zero ninde wambera marena atariwe niwe mbira byose nakari murori sibyo niwe sinatinya kumubwira ibyambaye wo nawe ntiyatinya niwe marene nanjye nubwo ntamuhagarariye muri eglise ngo na mwambarire nka marene nabaye fie d'honneur yego ariko ndi marene we mu bundi buryo kuko urugo rwe n'urwanjye turazubatse pe wow kandi muri shimwe kandi mubwiye ngo vayo yahita vayo ah se nabyemera ago bya nta nubwo nabikubwira nta nubwo yabimbwira oya turishimye kuri 25 azange rwose ndishimye wow ndashimye imana yo no kurabishimye nta complain dufite turashima imana ahubwo tugejeje neza uyu munsi ejo bigenda neza sibyo byose hamwe bigafatanyiriza hamwe kutugirira neza nibyo kutuzi ku ijambo ry'Imana rivuga Ibyo byose bitubazeho butaha. Se dukubwire. Impamvu. Impamvu. Uzagaruka vuba. Cyane. Si wadukunze. Cyane. Ati mbwira tubunicaye haha. Turagaruka. Naratuzaza nta bwoba. Si byo. Nta byuya. Twamenyereye. Ubwo njye mwambwira. Dukubwire, nkubwire ibintu bitatu. Sibyo wagendera urugo rukamera neza ubutabundi tuzaga walayirwanyu ako se twavuze ibiryo atuzaga ariko no kurugo kudufite se mwana
kudu ibintu bitatu wagenda rugo rukagenda neza ubundi ni wowe wacu yego sibyo Rosa wacu Rosa Rosa wacu ubu hari hagiye ko twagukunze surajyashye nuko numwikirire uzi twaga twakunze umuntu twakunze umuntu twembe arahunga kandi mwa mwana mwanze rugo tumureye yo pima aguhamagare ni witabe direct ahita mpamagara biterwa n'umuntu n'icyo mushakira oya reka reka niba uzandegera nta kibazo ariko n'uwacu oya ariko ubundi ibintu byo guhamagara no kwandika ndabimuharira kuko genda karavuba avoma hafi nese nguhamaga nese roreka nkubazi nguhamagara inshuro enye nta na ka message ngo sorry ndi busy urumva bifite kuni imana ari imana avoma hafi ariko umpayi si wa mugani wawe oya turi kuri televiziyo avoma hafi sibyo ntari ibintu ikinyarwanda uvuga cyagindo ujye uvuga ngo kinyarwanda nyaranda mutoya noneho jewe nkahamubera bya bindi byamunaniye nkagiye nkabikora nanjye ubwo hari ibyo bihari binanira nkabikora wazi kwihangana jye sinjya njera ibibazo ushakubwira nabi simenye uko nsubiza ahubwo nkaceceka nkihangana we rero ntago bikunda sinzi kwihangana sinzi kugumana akantu mu mutima rero narabimurekeye ni uzi kubika ni uzi ku mbese njyewe nkora diplomasi nyinshi njyewe we ararimburaga ribataga hondaguraga mbese nicyo kizanye cyo kubimpanga urumva nyine muruzuzanya umwe afite aho afite imbaraga nyinshi undi afite imbaraga nkeya hanyuma ibyo byose bigahura bikagira ikintu bikora mureke mbabwire abantu nibaze babarebe kuri YouTube channel yanyu gato na gakuru niko yitwa TV gato na nayirimo gakuru na gato birafatanye byose uko bimeze uko TV gakuru na gato TV birafatanye twabivuze tugitangira n'uyu nakaya tongeye turabivuze mugiye ho mubashyigikire mu buryo kuri cano yabo ni bishyashya ariko nyine umuntu akura nyine bitewe n'urukundo abantu bagenda bamwe kwa bagukunda kwa bakubwira ngo kuhaje bikora ni byiza uradushimisha bigenda bitanga nyine izindi mbaraga kugira ngo nawe ubone ibyo byinshi byiza byo kubaha rero babashyigikire banange mudukunde babakundi kuko muri abana beza murakunde ko tuzabakunda banange mudukunde mudushyigikire n'ukuri pe ni mubibasabe wa mugani munabare ntago tuzabatenguha tuzabakorera inkuru z'imanga ni nyinshi abafite amatsiko azashira tubakorera utuntu twinshi dutumire n'abandi badahuje abavre n'abafo yego twumve ibyabo ndetse n'ababyaye impanga twumve ukuntu barera abana babo kuko hari ibikomere byinshi abana bahura nabyo kubera kutamenya kurera abana b'impanga donc hari ubundi buryo bwawe bwihariye akantu kambayeho bayigeze kudutandukanya imyaka ibiri jyewe nawe yego ariko n'ukuri ntago nabayeho yo kandi twari tukiri abana utabyigirisha niyo ya depression bavuga uyu munsi utabyigirisha umuntu atazi depression ngo ni ibiki ya ariko narabirwaye bakatubonanye tuzabibabwira wawe wa mugani nguru z'impanga rero ni nyinshi cyane kandi wa mugani harimo abantu muri aka kanya harimo batureba wenda hari umuntu ufite impanga umuntu wabyaye impanga tuzajya dutumira n'impanga zitubwire kuko ibyacu ntibihuye n'ibyabo nabo batubwire si byo ro muzamutumira impanga gusa impanga n'ababyaye ariko abantu batafite ntago bari oya badufitiye nk'amakuru ababanye nazo abaturanye na tuzatumira ingeri zose ushobora no kurera impanga utarazi ibyaye mu nda yego ari abantu rera mu rugo tuyego wawe ngayo nguko mureke rero mbashimire ikiganiro cyo cyaba kirekire cyane twakomeza tugakomeza tuka wa mugani nguko mwabivuze ubuzima bw'impanga ni bunini cyane
simbizi niba cyo mu Rwanda kiza bibugari cyane kubyo nyine tutavuga byose ngo birangire na story nibiki nibyinshi cyane reka mbenzi cumbiki ahangaha izindi nazo tuzazishakire ubundi mwanya twaje tuziganireho batwemere kuzadutekera kuzakugisha guteka ubugari nakawunga nisombe biranaryoshye ibyo byo biranajyanye ubugari akawunga nisombe no kuzatuganiriza ku bintu bitatu byagufasha kugira ngo urugo rukomeye cyose ushaka kukibagirwa kubera yuko aha nyine ni mu muryango rero twadukeneye kumenya ibintu uko umva niyo kabara akantu kamwe ubuze kuza gusigarana ariko kari buze gutuma urugo rwawe rukomera ujye usigarana ko ngako yego kandi ubuzima nyine ni uguhora twiga nkibwo ibyo ngibyo bitegerezanyije amatsiko yego murahari ndabashimiye cyane rero mwakoze natwe turagushimiye imana igumugisha nkuko twabivuze dutangira imana isukemo baraka amen migisha ndayakiri amen nitwe twaburaga sibyo ubundi rimwe mwaburaga ndabyizeye kandi yego aho tugeze na mahoro aho tugeze no mugisha no rukundo kabisa nta kibazo ndabyizeye kandi cyane mwakoze cyane rero mwakoze cyane namwe mwese twari turi kumwe muri iki kiganiro nizere kwizi impanga mwazikunze nimba mutabakunze sinzi uko byabimeze nizere ko mwabakunze ngiye nishimye nabakunze ni abantu beza reba ngo nabana beza kandi baranduta ariko n'ubundi ngira ngo icyo kinyarwanda abanyacyumvika ari cyo gikoreshwa n'abantu beza mubakunde mujye ku cano yabo ndibuze kwipiningaho hano kuri iki kiganiro hanyuma mubakunde muze kandi kubivuga ko muvuye hano kugirango tubimenye turabivuga cyane n'abari buze kuza kuva hanga kuri host tv show babivuge baje kwa gakuru na gato sibyo muze kubivuga ndibuze kuza kuba mpari nanjye mbabwire ngo nababonye mwakoze cyane rero kubana natwe nyagasana barinde bye bye.